ingufuri y'ikikoni barayica ngo turebe konya kugendera gihumeka cyangwa yapfushe Inkuru y'urupfu rwa Nyiransabiyumva Aline yamenyekanye ku mwaka w'ukuri uyu wa mbere tariki 26 z'ukwa 10/2023 ngo umwe mu baturanyi yabanje kuzindukira mu rugo rwa nyakwigendera arakomanga aburumwikiriza ariko yumva abana baririra mu nzu ahita ajya kureba nyirakuru wabo amubwira ko abana bari kurira nyamara ko yakomanze ntihagira umusubiza nawe ajyayo afata abana bajyana mu rugo iwe ngo bigeze mu masasa bazamanywa nyirakuru waba abana subira kwa muhungu we witwa Niyikiza Claude atungurwa no kumusanga akumbagurika imbere y'igikoni yahindanye nk'uwagaraguwe mu birombe mu ijosi yarimo umugozi amubajije amakuru y'umugore we undi akajya mutungira agatoki mu gikoni cyari gikinze we yagerageza kuvuga ururimi ntiruve mu kanwa uwo mubyeyi ngo niko guhuruza abaturanyi bahageze binjira mu gikoni basanga umugore yapfuye afite ibikomere mu mutwe nk'uwicishijwe umuhuru niyo ndamya koreta nyirabukwe ya nyakwigendera arakomeza ntabwo yabashaka kuvuga cyari ikintu gihirita gusa niko ndaburi uwameye nk'umuntu wareye mu birombe ngo arambwira ngo banize ancira amasiri gutya ngo bamunize ngo bamujya na mu kirombe ngo niyo mpamvu ngo yabaye ko nese ntari na wari heye akomanga kukuguru kwanjye gutya anyereka isiri gutya ntabwo yavugaga yabashaka kuvugaga anyereka isiri mu kikoni yatunze urutoki ntese niko ndahakinze hari ingufuri hose ubwo nahise mfata telefone mpamagara abaturage mu kanya gatuba barahageze n'ingobyi babajyanye korodi ruri ingufuri y'ikikoni barayica ngo turebe konya kwigendera gihumeka cyangwa yapfushe Birakekwa ko uyu mugore yaba yarishwe mu ijoro ryo ku cyumweru tariki 22 z'ukwa 10/2023 Turabimana Focus mukuru wa Niyitanga Claude ngo hari amakuru make muri umuna we yamuhaye akibasha kuvuga y'uburyo ibintu byagenzemo yararyamye imbere y'igikoni ndamubaza ndamwegera maze gukobera ingobyi maze kuyitunganya kugira ngo abone uko yajyamo Claude bimeze bite ati yewe nari nicaye muri saro ngiye kumva numva umugore baramwishe none nsohoka nza kureba ibaye ngeze hanze igenyera ku muryango baba ndi babisha umugore bariruka n'isi yababonye ati nababonye ariko nta numwe namenye ubwo se gatangira kugenda cika intege ibyo kuvuga bitangira kumunanira none se wowe ko ndo ufite ingoyi mwizose ati banyambitse kiziri ko bagenda bakurura hepfa nga mutoki n'isi yagukuruye hepfa hati ngo ko ngo inkuru nzi niyo ngiyo nakubwira Abatuye mu mudugudu wa Kamabuye mu kagari ka Cubi mu murenge wa Kayenzi mu karere ka Kamonyi ibi ngo byabaye amayobera kuri benshi cyane ko nta makimbira n'ababombi bari basanganywe kandi ngo nta ninduru yigeze yumvikana mu rugo rwabo nibura ngo babatabare ibituma bamwe bakika ko nyirurugo yaba ariwe wabigize mu ruhare hanyuma nawe akagerageza kwiyahura ariko nta nduru yigeze ivuga muri uwo mudugudu ndahatuye nani meto nk'icumi zavuga nari najya ku rugo rugo babaje kugira ngo umuntu apfe apfe abone umuntu n'umwe ubibyumva bafite abantu baturanye ubundi barimo kuvuga mu byo kubura kuvuga kuvuga ko ari nyirubwo tubabyikoreye bakavuga ko ibyo ngibyo niba byabyikoreye ashobora kuba yaragize n'umugoroba ngo bakavuga ko yagiye kujya gute kwimanika umugozi kuko baravuga ngo ntabwo yari afite Mwizerwa Rafiki umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kayenzi yaduhamirije iby'aya makuru amakuru twayamenye ejo hagana mu masaha 8 tugezeyo dusanga niko bimeze dusanga yitabye imana ari mu gikoni adusanga n'umugabo we nawe yarameze nawe ariko bamujyanye kwa muganga ndako kigaragara nuko yishwe akomerekejwe ku mutwe ariko kurikije uko mu rugo rwabo hari hameze inzugi zikiri nzima hagifunze ko hari hameze biragoye ko umuntu yakomeza ko hari abantu baturutse hanze bakaza kuba bamugirira nabi gusubwira cyane mu maboko y'iperereza n'ibyo ryasobanura neza nyuma yo kuri sesengura uko byagenze ariko bigaragara ko ari ibintu byabereye aho ngaho mu rugo gakorerwa aho ngaho mu rugo ku buryo umuntu nyuma yarwo atamenye uko byagenze Nyiransabiyumva Aline yari mu kigero cy'imyaka 23 mu gihe umugabo we Niyitanga Claude we afite imyaka 28 y'amavuko rwari urugo rumaze imyaka mike rushinzwe cyane ko abana babiri b'impanganya kwigendera size bafite imyaka 2 ngo nibo mfura z'uyu muryango ubwo twakurikiranaga iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari umaze kugezwa mu kiliziya yitegurwa kumusezera bwa nyuma no kumuherekeza mu gihe umugabo we yari akiri kwitabwaho n'abaganga mu bitaro bya Ruri biri mu karere ka Gakenke naho iperereza ryo ryari rigikomeje ngo hamenyekane imvano y'uru rupfu Dieudonne Nshimiyimana TV1